we yavuze ko biramutse ari impamo shaddyboo akaba yakoze ubukwe ko byaba ari umunezero n'ibyishimo. Yego yagize ati niba biri serious much respect ntangwe to ibura iyaye se shaddyboo yaba ari mu bikuryo bamubwira gutya. Anga hano ndahane cyabe ndavuga ati numundi umwana murizi ntakurwa urutozi 250 ugiye kubana na Lodson Pool. Ahanga rero none nago ni njye nyine ndi kumwe n'umunyamakuru witwa Jackson. Bimeze bite? Ni byiza cyane ndashima Imana meze neza. Kuri kuvuga nk'umuntu ufite imbere. Akabe wanza ni kenshi ariko n'ubundi ntago bikuraho ko turi mu myidagaduro nyine n'itana apu n'ubundi. Tudatinze rero reka nkubwire ngo kugira ngo tukugezeho ibintu byinshi kandi mu gihe gitoya cyane, aha ngaha Lodson Pool yitabaje undi munyamakuru mugenzi we ngo tuze kuguhereza amakuru menshi. Amakuru hanze ni menshi cyane, cogamu n'udutendo twinshi cyane n'ayandi makuru atandukanye. Aha ngaha rero nyine muri kubyumva namwe, aha ngaha ikirori hari ikirori. Ibirori urabibona gute? Ibirori n'ubundi Kigali sinzi ahubwo Kigali abantu barayihindurira izina, baraza kuza kuhita Kigali Show kuko urikoza mu Biryogo muri Car Free Zone ni ibirori, kikoza ku Gisimenti i Remera ni ibirori, waza kuri tapi i Nyamirambo ni ibirori, mbega wumve ngo umujyi wahiye, haje lockdown y'amashow. Rero wakibaza ati turaza kukubwira ngo iki mu makuru yacu. Rero ahangaha turaza kukubwira kuri Nasty.c. Nasty.c ubundi ni muntu ki? Uyu musore nyine w'umunya South Africa wamenyekanye mu ndirimbo zitandukanye. Turaza kukubwira aya ifoto yakomeje kuvugisha benshi cyane, uyu mukobwa Sasha Kate yaje gushyira hanze ubundi abafana be bakamutakagiza n'ibindi bitandukanye. Se ubundi uyu mukobwa ni mwiza, wehe ubibona gute? Uyu mukobwa njyewe ndumwe mu bantu bamukurikiranye kuva mu myaka ya hambere, ngira ngo Lordson uramuzi mukobwa mu myaka yahashize ubundi yamaye ari umuhanzi. Yes. Of course yararirimbaga afitanye indirimbo na ba Aploading. Iki ni kintu wamenyaho Sasha Kate n'ubundi nkuko ariko aya mazina ariyo akoresha ku mbuga ziwe nkoranyambaga. Yakundanye n'umuhanzi Nshimimana Muhammad uzwi nka Kabosi. Niko K-pop zimwe muri K-pop zavuzwe mu Rwanda. Uyu Sasha Kate kuri ubu ngubu akaba afite amashop agiye atandukanye mu mujyi wa Kigali, yambika abahanzi cyangwa se anasohora n'imyenda mishyashya. Ya ni ibintu byinshi cyane bitandukanye wamenya kuri uyu mugobwa nyine nk'uko muri kubona kuri iyi foto twabashyiriyemo. Aha ngaha nyuma y'uko Sasha Kate nyine ashyize hanze iyi foto, umwe mu bamufana bamubwiye ko nta mukobwa n'umwe umurusha ubwitonzi, ubwiza n'amafaranga. Ibindi byavuzwe n'abafana be babonye iyi foto ni ibi bikurikira nyine nk'uko tugiye kugenda tubikubwira. Ariko aha ngaha ntago nakwibagirwa ko kukubwira ngo itegure, niba uri umuntu ufana Nasty.c witegure ugende ujye muri kiriya gitaramo. Aha ngaha weho kiriya gitaramo urakibona gute? Kirimo Calligraph John umaze gukora indirimbo na Bruce Melody n'abandi batandukanye, weho urabibona gute kiriya kirori? Uri kumva show iraza kuba ari umuriro kuko uri kumva ni show irimo abahanzi babiri Nasty.c na Calligraph, na bamwe mu bahanzi bazwiho kurapa biri neza cyane. Bamuzi Calligraphy yakoranye indirimbo na Bruce Melody yitwa Sawa Sawa, mwabonye ukuntu yagitwayemo, ni ibintu byiza cyane. Kandi Nasty.c nawe ntago twavuga ko yoroshye, muramuzi mu ndirimbo nka Particular. Ni umuhanzi rwose ufite vibe, ufite mood ziri fire, bivuze ngo haraza kuza gushya. Iya nkuko narimbi kubwira rero, reka nangire ngusomere izimwe muri izi commentaires zamaze kujya hanze kuri Sasha Kate kuri ifoto yaje gushyira hanze nyine igaragaza uburanga bwe n'ubwiza bwe budasanzwe. Aha ngaha uyu witwa Tigerson yavuze ati you should wear this color more often. Wow, ni ibintu byiza cyane, urabona ukuntu nyine abafana be bamukunda cyane. Yego, ni tutibagiwe n'undi witwa Force B, uyu nguyu yavuze ati you know bivuze ngo urabizi witwa MA Fines uyu nguyu yavuze wow www. Yego, ashyiraho n'utumenyetso tw'umuriro bivuze ngo aratwika n'ubundi ntazamvugo z'abubu ngubu. Uwitwa Elizel Next uyu nguyu yagize ati this is what we call natural beauty originated from Rwanda. Aris Next nawe yagize icyo abivugaho, tutibagiwe n'uyu nguyu ukoresha amazina nka Ubumhoza Jamila. Jamila yagize ati I like you Sasha, cyakuza nanjye mbona na mukobwa n'umwe warusha Sasha ubwiza, ubwitonzi and money kabisa.
witwa Tamilu yagize ati so beauty Jeko rero nago turibuze gutinda muri commentary gusa nagerageza kugenda ngusobanurira tugenekereje mu Kinyarwanda nk'uyu witwa Elise Next yagize ati this is what we call natural beauty originated from Rwanda yagize ati ibi ni byo twakwita ubwiza bw'abanyarwanda cyangwa se bukomoka mu Rwanda ese uyu nguyu witwa Tigerson yagize ate mu Kinyarwanda Tigerson yagize ati you should wear this color more often bivuze ngo ushobora kwambara ibi ngibi kuruta uko uzabyambara wow ushobora kwambara ya mabara akubereye cyane sasa geti rero uyu mukobwa ni mwiza cyane nyine nkuko muri kubibona kuri ifoto n'umukobwa w'uburanga bugaragara uyu mukobwa nyine ukurikije uko agaragara nyine ntago yigeze yitukuza afite uruhu rwe ese ibi ngibi ubivuga iki nk'umunyamakuru ubona byinshi njyewe ukuntu mbibonamo nk'ubwitonzi nkuko nyine abafana be bagiye babyandika ikindi kandi bikagaragaza wa mutima w'umukobwa w'umunyarwanda nyine nk'uko tubize ko abari b'u Rwanda ubundi ara bari bakuye kugaragara neza muri bwa bwiza bwabo karemano rurema yabihereye yeah aha ngaha rero reka Sasha Kate tumuveho gutya nguko ubundi nze nkubwira ngo ese shaddyboo bimeze bite shaddyboo aha ngaha yaje kugaragara asohora amafoto yambaye agatimba ese yaba yakoze ubukwe shaddyboo bimeze bite reka tuze tukubwira byinshi kuri iyi nguru turaza gusubira nyuma ya kakarango ka zone 250 nkuko nyine mubibonye kuri iki kirango tuza tubabwira amakuru atandukanye by'umwihariko rero uyu nguye Shaddyboo rwose buri nkuru ye yose ibigomba gusohoka tuba tugomba kuza tuyibabwira ese Shaddyboo mubona gute mu ruhando rw'imyidagaduro mu Rwanda Shaddyboo njyewe icyo navuga kuri mbabazi Shaddyboo cyangwa se Shaddyboo wamamaye ku mbuga nkoranyambaga akoresha iryo zina nyine tuvuze Shaddyboo njyewe mubona nka game changers urebye ukuntu yaje akamamaza ibi bintu byo gustlayinga on social medias abandi bana bakabikunda mubona nyine nka mucecuru nkuko bajye bamwita mucecuru mu gakino niko njyewe mubona uyu mukobwa rwose nawe ubwe avuga ko ari we muslay queen urenze mu gihugu ibingibi nawe niko bibona ya niko mbibona ibi ngibi n'ubundi uretse ko ashobora kubivuga abantu tukavuga ngo ni ukwikina ariko na legacy cyangwa se ibigwi ubwo afite dore ko ari umunyarwanda rukumbi wenyine ufite aba followers miliyoni ku rukuta rwa Instagram n'ubundi nyine ni ukuri ibyo avuga nanjye nabyungamo iryanjye uyu mukobwa rero Shaddyboo nkuko twari tubikubwiye uyu mukobwa yagaragaye yambaye agatimba abantu benshi cyane bakeka ko yaba yakoze ubukwe ese ibi ngibi byaba bishatse kuvuga iki twebwe rero ahangaha reka dutangire tukubwira commentaries z'abantu batandukanye uko bagiye babivugaho kuri Twitter ubwo yazaga kuba ayishyiraho yego uwitwa Balista Bitero kuri Twitter yahise atanga igitekerezo kuri aya mafoto agira ati uri kutota naho uwitwa Jonathan Nasani we agira ati agashadi ibi ni iki kuko wakoze utanumiye uwiyita umureti w'impfubyi nawe yagize ati ubukwe bwiza mu ndoto sheri tutibagiye no yunguye witwa High West we yavuze ko biramutse ari impamo Shaddyboo akaba yakoze ubukwe ko byaba ari umunezero n'ibyishimo yego yagize ati niba biri serious much respect ntankweto ibura iya ese Shaddyboo yaba ari mu bikuryo wamubwira gutya angaha ni byaba ndavuga ati n'umundi umwana murizi ntakurwa urutozi dore Shaddyboo yatangaje ko yakoze ubukwe banze kubyemera kandi koko n'ubundi afite ubwiza bubimwemerera ariko kuko ari isura yindi bamuzimo ntago kubyemera biraza kuza koroha Shaddyboo rero ukunze gukoresha cyane imbuga nkoranyambaga ndetse bikaba byaratumye bamwe bamwita umwamikazi wazo mu Rwanda nasiba gushyiraho ibitekerezo rimwe na rimwe akanyuzamo agashyiraho amafoto ye nayo akunzwe n'abatari bake ndetse akanabavugisha benshi cyane ku rwego rwo hejuru kubera uburyo nyine aba ashotora ab'igitsina gabo hey Shaddyboo n'ubundi abamukurikirana ku rukuta rwa Instagram nibo babikubwira n'ubundi ko uyu nguyu rwose ari umwe mu bantu batuma izi mbuga ziba hot zishyuha cyane bivuze ngo yo Shaddyboo atapostinze ibitangazamakuru nibibona ama titles y'inkuru n'ibindi byinshi bijye bitandukanye rwose yego tuti kubwira rero ko nkuru zitandukanye anga kuri zone 250 tugufite system yo kukwamamariza ahuza ukatubwira ibikorwa byawe twarangiza tukagenda tubigeza kuri menshi batandukanye ibiciro twabikubise hasi by'umwihariko muri iyi minsi ya cogamo ndetse natwe rwose turimo turabahereza ibihe byiza cyane ni promotion uracyari kumwe na Lotson Pool reka nze nkubwira byinshi cyane kuri Nasty.c nk'uko nyine natangiye mbikubwira